mugihe gikwiriye. Haleluya, haleluya. Mugihe gikwiriye. Haleluya. Mani shimwe. Mugihe gikwiriye. Mungu wa majeshi, wewe umetukuka dunia yote nzima, zaidi ya ufalme wote. Makerubi na maserafi wanaimba kila siku wakisema mtakatifu, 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 Mungu. Kandi mugihe gikwiriye. Mwaguruke dufatanye. Kandi mugihe gikwiriye. Gira mugenzi wawe. Mugihe gikwiriye. Haleluya. Tuzamure Imana icubahiro twese. Haleluya. Imitima yacu iguwe neza kongera kuba hano muri Foursquare. Turishimye cyane kabisa. Turanezerewe. Tuzamure Imana icubahiro, nitumara turamye Imana Israheli tuyihimbaze. Umunsi umwe Petero na Yohana barimo bagenda, bageze ahantu bahasanga umuntu wari umugaye, aba ku irembo ryitwa ngo Ryiza. Amen. Yaratunzwe no gusaba, ngo muri famiye yabo ngo bari bafite certificate yo gusaba kubera ko ubumuga bwari karande. Haleluya. Ibo bari bafite ubumuga bwa karande. Papa we yari ikimuga, sekuru ari ikimuga, mbese famiye yose ari bimuga. Barabahereje certificate yuko bo bemerewe gusabiriza kuri iryo rembo. Noneho Petero na Yohana bamwegere, baramukurura bamuvana aho ngaho bamushira ku ruhande. Baramubwira ati yewe noneho nta feza twazanye, nta n'izahabu dufite, ariko icyo dufite ngo turakiguhereza mu izina rya Yesu. Amen. Bamare bamukorera gahunda, arakira. Akire Abayisiraheli baratangara, baravuga se uyu ni wa wundi wabaga hano kuri iri rembo asaba umunsi ku wundi? Baratangara. Petero na Yohana basubije ikintu abakristo b'ikigihe dukwiye kwigiraho. Baravuga ati yeme sitwe twabikoze, niki kibateye kudutangarira? Sitwebwe. Ati umuntu wamukishije ni wa wundi mwahereje Pilato murekura igisambo Baraba ngo ari cyo gitaha. Ati uwo nguwo niwe waduhereje imbaraga zo kumukiza. Haleluya. Uzisomo nakuyemo, abantu bazabiyitirira ibi bintu kandi ni ibya Yesu, ni iby'Imana. Wabona Imana iragupasirije kidogo ugakora ikintu kimeze nk'igitangaza mu bantu, ukikubita mu gatuza nk'umwami Nebukadinezari wahagaze ku mpinga y'umujyi, aravuga ati dore ngiyi Babuloni, nguyu umurwa wanje niyubakiye. Rero dukwiye gufata icubahiro cyose tukakizamurira umwami. Tuzamure Imana icubahiro. Haleluya.
imana icubahiro. Amasaha saa saba azagora umuntu wosinzira muri iki gitaramo tiyo baguye pi. Aya ni amasaha yo gusinzira, imibiri twayimenyereje kuyiryamisha bene amasaha. Ariko mureke dufatikanye muri iri joro turamye Imana tuyihimbaze. Imana ibahereze umugisha cyane. Amen. Amen. Hallelujah, hallelujah. kwitwungana mu rugo iryo zina yampaye mbega igitangaza naratoranyijwe yahawe umugabane Hallelujah. Oh, w'ibyiza by'ijuru witwa umwana mu rugo iryo zina yampaye mbega igitangaza igitangaza naratoranijwe nahawe umugabane w'ibyiza witwa umwana mu rugo iryo zina yampaye iryo zina kwitwa umwana mu rugo Hallelujah, hallelujah. Siraba kandi kwitwa umwana mu rugo Navuye mu butaha n'ubutware bw'isi, ninjira mu rugwiro rw'umukiza Yesu. udashinganye Udashinganye, genda n'amahoro, ubugingo bwanjye burinzwe n'uwabupfiriye. Hallelujah. Navuye mu butaha n'ubutware bw'isi, ninjira mu rugwiro rw'umukiza Yesu. Hallelujah. Udashinganye, genda n'amahoro, ubugingo bwanjye burinzwe n'uwabupfiriye. navuye mu byaha va mu butware bw'isi ninjira mu buruhukiro
nanjye gendana amahoro bugingo tunavuye mu byaha navuye mu byaha ubutware bw'isi injira mu rukiro rw'umukiza Yesu haleluya udashidikanye genda n'amahoro ubugingo bwanjye buriza n'uwabupfiriye haleluya tubyinire Imana haleluya udashidikanya iyumvire ibyiza by'umwami Yesu gutererwa umusanganire Yesu ateze amaboko arabakunda muze mwese udashidikanya iyumvire ibyiza by'umwami Yesu gutererwa umusanganire Yesu ateze amaboko arabakunda Yesu ateze amaboko arabakunda Yesu ateze amaboko arabakunda Yesu ateze amaboko arabakunda tuzamure Imana icyubahiro haleluya haleluya baririmbye ngo navuye mu byaha mva mu butware bw'isi. Umuntu wicaye ashobora kwibaza se ririya tsinda riri hariya nta byaha bagikora ku buryo bahangara kuvuga ngo twavuye mu byaha? Amen. Iyo umuntu atarizera icyaha aba ari boss, aba ari shebuja, kiba kimutegeka kikamubwira ngo byuka ujye kwica, ujye kurimbura, ujye gusambana, ujye gukora ibibi byose bisabwa, kandi ubikora igihe cyose bikubwiriye. Amen. Ndetse iyo umuntu atarizera n'ibyiza akora abayobowe n'icyaha. Amen. Haleluya. Niyo mpamvu Yesu avuga ngo n'imirimo myiza twakoze yagaragaye nk'ubushwambagara. Amen. Haleluya. Ariko iyo umuntu yakiriye Yesu Kristo nk'umukiza n'umwami mu bugingo bwiwe, icyaha ntabwo gikurwaho, ntabwo gishira burundu. Oya, ntabwo gishira burundu, ariko gihinduka umucengezi kikajya mu ishyamba, gisigara kigaba udutero shuma, gisubira mu bwisho bwacu. Amen. Amen. Nta kibanza kikigira muri wowe. Amen. Niyo mpamvu mu gakiza Kristo atanga habamo gutsindishirizwa imbaraga z'icyaha. Amen. Abantu bizeye umurimo Kristo yakoze twa Imana. Haleluya. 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 Bavuye mu byaha. Icyaha Imana ishimwe ko yakigize inyeshyamba kitagihangara kuza mu mujyi. Imana ishimwe cyane.
Mutakatifu, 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 ikiwa viumbe visivyo hai yatetemeka mbele zako. Mimi uliye hai nitakusifu vipi ikiwa viumbe visivyo hai yatetemeka mbele zako. Mimi uliye hai nitakusifu vipi ikiwa viumbe visivyo hai yatetemeka mbele zako. Uliye hai nitakusifu vipi iki gitero twaririmbye cya kabiri kubera ko abantu benshi batakizi kiravuga ngo ikiwa viumbe visivyo hai vivatetemeka mbele zako. Mbese mu yandi magambo nimba ivyaremwe bidahumeka bigera imbere y'Imana ngo bigahinda umushitsi. Nono tukavuga ngo je mimi uliye hai nitakusifu vipi. Nono nje uhumeka no guhimbaza gute. Haleluya. Ikiwa viumbe visivyo hai vyatetemeka mbele zako. Je mimi uliye hai nitakusifu vipi. Turimba niteraniro twese. Wewe umetukuka dunia yote nzima, yote zaidi ya ufalme wote. Shobora kuririmba uzamuye ibiganza byawe. Wewe dunia yote zaidi
ya ufalme. Zamura ibiganza. Wanaimba, wanaimba kila wakisema, sema mtakatifu, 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 mtakatifu. Wanaimba wakisema, wakisema, haleluya, turirimba twese, uririmba iyo ndirimbo uri gusenga. Wakisema, wakisema, takatifu, takatifu. Wanaimba, wakisema, wakisema, mtakatifu, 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 mtakatifu. Urera Mana kandi urahambaye, hausa nawe Kristo. Urukundo wadukunze irwo rutuma duhora tugushima iteka ryose. Haleluya, haleluya. Mutakatifu, takatifu. Oh, ya. Takatifu, takatifu, takatifu. Ya. Takatifu, takatifu, takatifu. Ya. Takatifu, takatifu, utakatifu. Haleluya, haleluya. Reka turirimbe indirimbo ya nyuma kugira ngo tudatwara umwanya. Indirimbo tugiye kuririmba iravuga ngo mu gihe gikwiriye ngo Kristo yapfiriye abanyabyaha, ngo kubganje umunyantege nke yaranyitangiye ampa ubugingo. None iryo jambo nubwo wenda zo tutabiririmbye munsi hajya avuga ngo biragoye gupfira umukiranutsi. Ngo biragoye gupfira umukiranutsi, ngo nkanswe ngo Imana yapfiriye abanyabyaha. Kurumva aho kiranutse ku buryo Imana yagupfiriye isa nkaho yakoze ubusa se. Ahandi twaravuze ngo ariko ngo wiringira iyo Mana ngo ntazakorwa n'isoni, ngo urukundo rw'Imana ngo rwasakajwe mu mitima yacu. Muraza kuyimenya kuko ni ijambo riri muri Bibiliya, Abaroma umurongo wa 5 igice cya 6. Muzabisome neza, ayo makuru niho yanditse. Imuziki Imana yagupfiriye nawe uhaguruke dufatanye guhimbaza Imana. Mugihe gikwiriye, haleluya, haleluya. Mugihe gikwiriye, haleluya, haleluya. Mugihe gikwiriye, haleluya. Mana ishimwe. Mugihe gikwiriye, kubganje ndumunyantege nke yarangitangiye amubugingo. Kubganje ndumunyantege nke yarangitangiye. Mana ishimwe.
kubwanjye ndi umunyanege nke tujyane tujyane mu gihe gikwiriye haleluya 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 kandi mu gihe gikwiriye muhaguruke dufatanye kandi mu gihe gikwiriye gira mugenzi wawe mu gihe gikwiriye gira umuntu mwicaranye gira uwo mwicaranye mwegeranye mu gihe gikwiriye undi mu gihe gikwiriye tuzamura ibiganza mu gihe gikwiriye tuzamura ibiganza haleluya reka mbasabe muhaguruke tuvuge gusa ngo wiringira ntazakorwa n'isoni curanga merci uyiringira iyelele urukundo n'ayo magambo aroroshe uyiringira oya we oya naza urukundo turasubiranamo namwe n'ukuri mwayimenye kuyiringira wafata mugenzi wawe ukuboko fata mugenzi wawe ukuboko gutya mubwire ngo wiringira Imana ntazakorwa n'isoni kuyiringira